Muraho neza abakunzi ba John Lee Crypto Update, aha ni kuri YouTube channel yacu John Lee Crypto Update, YouTube iduha amakuru ku bijyanye no gukora amafaranga online. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel, kora subscribe. Uburyo uri bukore subscribe, uraza ukande hano handitse ngo subscribe, noneho wowe icyo uri bukore urahita wongera uhakande kugira ngo wemeze all notification, kugira ngo ujye ubasha kubona amakuru atandukanye atangwa kuri hano kuri YouTube channel. Urongera ukandeho, numara gukandaho uhite wemeza hano handitse ngo all notification cyangwa se all gusa, ubundi uzajya ubasha kubona amakuru atandukanye ajyanye n'ibiganiro bitangirwa hano kuri YouTube channel. Urakoze cyane kuba ubikoze. Hashize iminsi myinshi ntabaha update zitandukanye ku bijyanye na mining y'iyi platform cyangwa se izindi website dusanzwe dukoresha dukora amafaranga online. Ubu rero ni uburyo bushya ngiye kubereka buzajya bubafasha kubona amakuru atandukanye yo gukora amafaranga online binyuze kuri iyi channel ya YouTube, bitewe n'uko ngiye kujya mbaha amakuru nyujije kuri YouTube channel ndetse na WhatsApp channel. Murabizi ko hashize igihe kinini ntabaha amakuru kuri WhatsApp channel, bitewe n'uko WhatsApp channel yahuye n'ikibazo gituma noneho ntabasha kubaha amakuru yuzuye cyangwa se amakuru ajyanye n'uburyo ki turi gukora amafaranga online. Mwabonye ko hari n'uburyo bwinshi cyangwa se amavideo menshi nagiye mbaha, ariko bitewe n'uko WhatsApp channel itagikora bituma mutabasha kubona amakuru ahagije ajyanye n'izo platform nabahaye. Uyu munsi rero ngiye kubereka uburyo ki uri bukore kugira ngo ujye ubasha kubona amakuru kuri WhatsApp channel ya John Lee Crypto Update itandukanye n'iyo twari dusanzwe dukoresha. Dore impamvu mvuze ngo itandukanye n'iyo twari dusanzwe dukoresha, mwabonye ko imaze igihe kinini iyo WhatsApp channel idatanga amakuru cyangwa se idatangwaho amakuru. Byatewe n'uko WhatsApp channel yibwe, igakoresha ibikorwa bitemewe, hanyuma noneho igafungwa. Bivuze ko niba wari usanzwe warakoze follow, warafollowinze WhatsApp channel twakoreshaga mbere, biragusaba kongera gukora follow kugira ngo ujye ubasha kubona amakuru nk'uko wari usanzwe uyabona ubwo wakoreshaga WhatsApp channel ya mbere. Biragusaba gukora follow kugira ngo ujye ubasha kubona amakuru yose atangwaho. Wowe niba wifuza kubona amakuru ajyanye na mining, ugomba gukora ibi ngiye kukwereka. Mu gihe uri bube ureba iyi video, uraza gukanda hano hasi handitse ngo comment, hano hasi numara kuhakanda urahasanga link ijyanye na WhatsApp channel. Ni ukuvuga ngo urasanga link ya WhatsApp channel nshya iri gukoreshwa muri iyi minsi. Wowe uraza ukanda hano kuri comment, noneho numara gukanda hano kuri comment urahita uhasanga iyi WhatsApp channel. Yes, urahita ukanda hano kuri iyi link. Yes, numara gukanda kuri link rero urahita ugera aha ngaha, urakanda hano handitse ngo view channel. Hano handitse ngo view channel niho uri bukande, noneho uhite ikugeza muri WhatsApp yawe. Ikindi uri bukore kugira ngo ujye ubasha kubona amakuru, ni ukuvuga ngo ubigumije gutya wasura channel gusa ya WhatsApp, ariko nyuma yaho ntiwazajya ubona amakuru ajyanye n'ibiganiro wenda tuguhamo kuri YouTube. Ni ukuvuga ngo rero kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro bitandukanye ntanga kuri YouTube ndetse n'ibindi byinshi, biragusaba gukanda hano handitse ngo follow. Uraza ukande hano kuri follow, noneho numara kuhakanda hano kuri follow, wowe irahita ijya muri WhatsApp yawe. Wowe rero numara gukanda kuri follow, urahita winjira muri WhatsApp gutya, noneho urabona ko bibaye neza cyane, urahita uba mu banyamuryango. Abo banyamuryango bazajya babasha kubona amakuru atandukanye ajyanye n'ibiganiro ntanga kuri YouTube channel yitwa John Lee Crypto Update. Wowe rero uri uw'ingenzi cyane, niyo mpamvu nagushyiriyeho iyi WhatsApp channel kugira ngo ujye ubasha kubona amakuru atandukanye amwe n'amwe ndetse n'amwe mba ntashyize kuri. YouTube channel. Ndizera ko rero uri bukomeze kugubwa neza kandi ukajya ubasha gukurikirana amakuru atandukanye ajyanye n'imishinga myinshi itandukanye dushyira ku rubuga rwa John Lee Crypto Update YouTube channel ndetse na WhatsApp channel. Tugushimiye kuba udukurikira, urakoze cyane.